Nta kibazo ugize rwose, ariko umva. Gerayo, gerayo, umusore nkawe niwe nari narabuze. Tega mu mabere hagati aho uzibasha kumva. Umva, banza ukurungutura amatwi nkubwire. Nzongera kukubona ku mugabo wanjye, nzahita nkurangiza. None se ko ndi iwanyu wafunze, wanzanye atari iwanyu kweri? Oya, ahangaha ni mu rugo nyine. Nanjye do wowe ntubibona se ibyo uri kureba nawe? Dore nsanga harafunze, ariko twicara ngaha nta kibazo. Icya mbere ni uko dukundana. Inshwi, urasa neza. Erega Kweri be, urasa neza kabisa. Nyine tubyihorere kwanza iby'iwanyu, ubwo twicarira hano. Icya mbere, iyo abantu bikundanira biba bihagije, sibyo? Shyira akaguru hano, nta kibazo. Nga nawe wari umaze igihe utampamagara. Wamba mbega be, none se buriya nyine twigumire hano, twiganiriye hano nyine, nta kibazo. Gusa nari ngukumbuye byatari, nshaka kureba iwanyu, ndabona ahantu hose umeze neza. Ah, chéri, nawe. Umeze neza kweri, yose sibyo? Ni ukuri agomba. Sha, maze ntabibona. Nawe ndi kubona usa neza cyane. Dave. Ni ukuri kw'Imana. Urakoze, utunwa twose ni mbye. Umeze neza. Ewa, ni ahantu hose, ari aha, ari hano. Niyo mpamvu ukunda. Dave. Ni ukuri. Ndakwemera nanjye. Iyo ndi kureba gutya sha, n'udutima twawe mba numva nadufata. Ni ukuri mba numva nzi ko Niko chéri. nifatira. Chéri. Isura ni Chéri, Oui. iki gihamuza cyaje kwica inyuma ni icyaye. Uraho neza reka. Papi, ntabwo ari umuhungu, ni umukobwa. Hey, ese mwana wawe. Wicaye gato, ntaraje. Banguka, banguka. Chéri, umeze ute se? Hano hano kusuhuza. Umeze Ariko. neza. Umeze neza. None se ko twaburanye? Chéri, turi gupfa Rega we. iki? Ntabwo nyigukunda, ntabwo ujya ubibona nawe. Chéri, mbabarira, utwo turi gupfa iki kuko kurya? Wikiye gutera amavi yawe, sinyigukunda. None se chéri, mbabarira, turapfa iki ukagira Imana? Ko ngukunda njyewe, umutima wanjye ugiye kuzasara. Ahubwo kwiyamye basi, ntuzagaruka ahangaha, sibyo? Chéri, wambabara ukangaragariza Nta chéri. urukundo. Nta chéri. None se turapfa iki, chéri? Nta chéri, oya, genda. Oya, chéri, winyirukana nabi kuko Genda, genda, umutima genda, umutima twarawuhanye n'uwanjye nawe. Chéri, winyirukana nabi Utagenda. rwose. Mbabarira. Ufite ikihe kibazo? Twapfuye iki? Chéri, twapfuye iki koko? Icyo twapfa ntabwo ushaka kukimenya. Njye ubwanjye ndi kumva nyine ntagushaka, genda. Umva, ndakwinginze. Ntabwo ngushaka nyine, genda. Nkora iki? Ngupfukamira koko? Wagiye, mpamagara abayobozi mvuge ko wanteye mu rugo. Chéri, ntuzi ukuntu cyaje. Mpamagara abayobozi mvuge ko wanteye mu rugo. Ninde muntu waneranyije nawe? Mpamagara abayobozi. Kujya ntabyo Gare. guhamagara. Ndashaka guhamagara abayobozi, genda. Uzi chéri, Ntuzanagaruke. uranyirukanye. Shishu kweri, kibizu bizu bizu bizu, wambaye uramuhaye bizu bizu bizu. Mama, bure nyine ndagasa. Si bibi. Sister, byo habaye iki? Usigaye uri umutinganye, uri iki? Njyewe ni chéri wanjye, nose ibyo batigaye ni ibiki? Uyu ni chéri wanjye. Ni chéri wawe? Uyu ni inde se none? Kuva ryari se? Ah, uyu ni bro wanjye. Ase maze kubona abagabo nk'abangaya Ureba, hano. twari twiteguye ko tuzagukosha tukabona inka, none tugiye kubura n'ihene. Papa azi ko azambara ikote, akambara ingofero y'ababyeyi, mama akambara ikakamba, none uhindutse umurezi biyeni. Ariko se muzajya mubuza umuntu uburenganzira bwe? Ibi twabitangiye tukiri bato kugeza na n'ubu, ariko ntukanshijekeshe. Uyu ni bro, bro wanjye, reka muvugishe. Birambabaje, sister, babarumbwiye niki kigutebe byose? Bro, ibyo wowe ntabwo ari byo. Nuza mu mwakundanaga? Iyo muhungu twakundanaga, turacyakundana. None se uyu nguyu we isanze musomana? Uyu nguyu Abakobwa nyine ni inshuti yanjye, yaje kunsura, dusanga hano harafunze, twicara hano hanze. Gusa ni nk'akantu nanjye. Ariko urazi ko mwamutuma korona idakira, niyo mpamvu mu Rwanda bakomeza kwiyongera abarwayi no ku isi Oya hose. bro, ni akantu nanjye Mwe kumukora muteza ibibazo ahangaha. ahangaha. Ntabwo. Ahubwo niwe virusi kutabanje ngo nakarabe, dore uko areba ngo ni cyawe ntazi. Musaza wanjye. Wowe mupfana iki? Uyu ni chéri wanjye. Bakashirira amenyo, urakakuka amenyo, ibigori byeze urakatsindwa n'agasani ngo ni chéri wawe. Pfo, mwamutuma korona izakira, muragatsindwa n'Imana yo mu ijuru. Ase, kuva njye mfite imyaka 5 niwe nawe. Urakatana n'igihugu. Nyirahaga utahe cyangwa Utazankoraho. Utahe. Utazankoraho. Cyangwa utahe, nyirahaga. Sister, garuka ujye mu nzu hano, gera vuba. Mumuwase, mureke, urashaka kumukubita? Wowe taha. Urashaka kumukubita? Wowe genda. Urashaka kumukubita? Genda. Baragukubita. Genda gusanga muri Sinava hano barakukubita. Reka nze nkingure nkwereke. Wibeshye umukoreho. Reka nze nkingure nkwereke, ntazajya Ujye gusanga hano. kumamagara, ujye kumamagara. Ndaguhamagara. Sohoka, genda, gera mu nzu, gera vuba. Gera mu nzu. Nuko narindi iwawe kabisa. Nzajya gusanga ahangaha, injira ubundi aje tubonane hano njye nawe. Ndabibwira ababyeyi aho umukecuru w'umusaza. Ibintu wihaye aya ni amakosa mabi. Reka ndebe cya giti niko cyagera mu butumwa ukuntu udatikira mu Rwanda. Bagatsindwa n'agasani. Turagatsindwa n'Imana wo mu ijuru. Umva. Warigenje none umusaza ntatakwica. Reka kanze nkwibure. Umusaza arakwica. No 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 no.